Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Dushima Imana muri iki gitondo, ni umugisha w'Imana wagiriwe kuba uhumeka. Si wowe, ntabwo ari imbaraga zawe, ntabwo ari amafaranga yawe, ntabwo ari ubutunzi bwawe, ahubwo ni ubuntu Imana yakugiriye, ni ubuntu Imana yangiriye. Hari benshi batambutse, hari benshi bavuye mu mwuka w'abazima, hari benshi bakoze impanuka, hari benshi bacitse amaguru, hari benshi mbese batagishoboye kuba bakiriho, ariko uracyariho. Himbaza Imana, shima Imana. Erega amafaranga waba ufite ntabwo yatuma udahimbaza Imana, imitungo waba ufite ntabwo yatuma udahimbaza Imana, uko waba uri kose ntabwo byatuma udahimbaza Imana. Mu kubaha Imana, mu guhimbaza Imana, n'ishimwe rikomeye, ni ubuntu bw'Imana. Imana ikongerera iminsi yo kubaho. Reka nkubwire, ibyo wahawe ntibizatuma udahimbaza Imana, amafaranga wahawe ntazatuma udahimbaza Imana, imitungo ufite ntizatuma udahimbaza Imana. Ujye ushima Imana, uvuge imirimo y'Imana, uvuge ibyo yagukoreye. Haleluya, haleluya. Hari benshi batambutse mu ngana, hari benshi batakiriho mwanganaga, ariko wowe uracyariho. Himbaza Imana. Na n'uyu munsi hari abatambutse bari bari mu kigero cyawe, ejo bundi mwari muriho muganira, ariko ujya kumva ngo byarangiye. None se ntiyari afite amafaranga? None se ntiyari afite ubushobozi? None se ntiyari akomeye? Ariko wowe uracyariho. Ni ubuntu bw'Imana, ntacyo watanze. Umuririmbyi wuzuye Mwuka avuga ngo ntacyo twatanze ngo kugira ngo tubeho, kugira ngo turamuke. Reka nkubwire, ntacyo watanze. Shima Imana, himbaza Imana. Haleluya. Uvuga ngo kuba nkiriho ni ubuntu bw'Imana, uvuga kuba nkihumeka ni ubuntu bw'Imana, uvuga kuba ngenda bikemera ni ubuntu bw'Imana. Imana izakongera iminsi yo kubaho, Imana izarinda ubuzima bwawe, Imana izarinda imibereho yawe, Imana izakongerera ibyo kurya, izakongerera imibereho, izakongerera ubuzima. Haleluya. Byose tubihabwa na Kristo utwongerera imbaraga, udushoboza. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Hari ijambo ry'Imana dusanga mu Bakorinto ba kabiri ibice ni 4 umurongo n'uwa 7, haravuga ngo ariko dufite ubwo butunzi mu nzabya z'ibumba, kugira ngo imbaraga zisumba byose zibe iz'Imana, zidaturutse kuri twe. Imana ishimwe. Ngo dufite amakuba impande zose, ariko ngo ntidukuka imitima, turashobewe, ariko ntitwihebye. Imana ishimwe. Urebye muri isi ya none, urebye ibiri kubaho, urebye hirya no hino, hose ni intambara, hose ni ibibazo, ariko Pawulo arangije aravuga ngo ariko dufite ubwo butunzi ngo mu nzabya z'ibumba, ariko ngo kugira ngo imbaraga zisumba byose ngo zibe iz'Imana, ngo zidaturutse ngo kuri twebwe. Reka nkubwire, imbaraga zisumba byose ni iz'Imana. Reka nkubwire, ibyo wakora byose ntacyo wowe ubwawe wakwishoboza. Haleluya. Ngo dufite amakuba impande zose. Reka nkubwire, muri iyi minsi dufite amakuba impande zose. Urareba hirya ukumva ni amakuba, urareba hirya ukumva ni amakuba, wareba hino ukumva ni amakuba, ariko ngo ntidukuka imitima, kuko umuntu ufite Kristo Yesu ntakuka umutima, ntareba ngo ibintu byazamutse, ntareba ngo ibintu byakomeye. Haleluya. Kuko afite umuhumuriza, afite umubwira ati humura, ndi kumwe nawe, humura, ntuzabura ibyo urya. Umva, ariko uwo ni umuntu ufite Kristo, ntabwo akuka umutima. Haleluya. Aravuga ngo ntidukuka imitima, nubwo impande zose ari intambara, nubwo impande zose ari ibyago. Haleluya. Pawulo aravuga ngo ntidukuka imitima, ngo nubwo ibyo byose biriho, ngo ariko dufite Kristo Yesu. Reka nkubwire, ufite Kristo Yesu ntacyo uzaba, ufite Kristo Yesu ntabwo uzakuka umutima, ufite Kristo Yesu uzahumurizwa. Haleluya.
ngo turarenganywa ngo ariko ntidukuka imitima, ngo ntitwihebye, ngo turarenganywa ariko ntiduhanwa, dukubitwa hasi ariko ntidutsindwa rwose, tugendana n'umubiri utekanye, urupfu rwa Yesu Kristo, ngo ubugingo bwa Yesu Kristo nabwo bwo bugaragarira mu mibiri yacu, kuko twebwe abazima tudatangwa iteka ngo dupfe, duhorana Yesu, kugira ngo ubugingo bwa Yesu nibwo bugaragira mu mibiri yacu izapfa. Nuko rero urupfu nirwo rukorera muri twe, naho muri mwe ubugingo nibwo bubakoreramo. Amen. Reka nkubwire, ubugingo nibwo buzima, ubugingo nibwo ukeneye. Haleluya. Ngo dukubitwa hasi, ngo ariko ngo ntacyo tuba. Yewe wakubiswe hasi, yewe wasubijwe hasi, ariko ntacyo uraba, uracyari muzima. Iri jambo ry'Imana ryongere riguhumuriza muri iki gitondo, iri jambo ry'Imana ryongere rigukomeza umutima wawe. Pawulo niko yavuze. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Umva ariko kuri iri jambo mu Bakorino ibice 3:1 haravuga ngo kandi ubwo dukorana nayo, Imana ishimwe, ngo turabinginga kugira ngo mudaherwa ubuntu bw'Imana gupfa ubusa. Niba ukorana na Kristo, niba uri muri Kristo Yesu, niba Imana irakubwira icyizere, haleluya, ibyo wahawe reka kubipfisha ubusa, ubuzima wahawe reka kubupfisha ubusa, ahubwo bukoreshe neza. Imana ishimwe. Ngo mu gihe cyo kwemererwamo, ngo kuko yaravuze ati mu gihe cyo kwemererwamo narakumviye. Yewe warumviwe, yewe wagiye usaba Imana, Imana ikakugirira neza, Imana ikagukiza uburwayi, Imana ikaguha akazi. Haleluya. Ngo yaravuze ati ngo mu gihe cyo kwemererwamo ngo narakumviye, ngo dore nanone mu gihe cyo kwemererwamo, dore none niwo munsi wo gukirizwamo. Yewe uyu ni umunsi wawe, uyu ni umunsi wawe mama, uyu ni umunsi wawe papa, uyu ni umunsi wo kongera kubana n'Imana, uyu ni umunsi wo kongera kubana n'Imana papa, uyu ni umunsi wo kubana n'Imana wa musore we, uyu munsi niwo munsi wo kwemererwamo, niwe munsi Imana yakumbiyemo. Ngo none niwo munsi wo gukirizwamo naragutabaye, na cyagiye Imana yaragutabaye. Byibuke hahandi byari bikomeye, byibuke hahandi wabonaga bitoroshye, byibuke mama, hahandi Imana yaragutabaye papa, hahandi Imana yaragutabaye wa musore we, hahandi Imana yaragutabaye wa mukobwa we. Byibuke Imana igusubiza, Imana ikumvira. Haleluya. Na n'uyu munsi iracyakumvira, na n'uyu munsi iracyari kumwe nawe, na n'uyu munsi yewe urugo rwawe yararurinze, kurindira mu kazi byari bikomeye. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni icyo gihe yarakumviye nyine, ni igihe cyo gukirizwamo, ni igihe cyo guhindukira, ni igihe cyo kongera kubana n'Imana. Ngo mu gihe cyo gukirizwamo, haleluya, ngo naragutabaye. Cya gihe wakizwaga, Imana yari kumwe nawe, iragutabara, iba mu buzima bwawe. Haleluya. Ni igihe cyo gushima Imana, ubuzima bwawe buracyari buzima. Haleluya. Twasomye ijambo riratubwira ngo dufite amakuba impande zose, ngo ariko ngo ntidukuke imitima. Kuki udakuka umutima? Nuko ufite Kristo Yesu. Kuki udakuka umutima? Nuko uri kumwe n'Imana. Ariko umuntu uri kumwe n'Imana ntabwo yakuka umutima, ariko umuntu uri kumwe n'Imana ntabwo yavuga ngo ibintu birakomeye. No, uri kumwe n'Imana, Imana iri kumwe nawe. Tugiye gusenga Imana, tugiye kwinginga Imana, ariko ntukuke umutima, ariko wowe ntongere kwiheba. Imana iri kumwe nawe. Reka Imana izakurinda, murinjye ngo izaturinda amajya n'amaza. Haleluya. Izaturinda amajya n'amaza, none no mu bihe bidashira. Izakurinda amajya n'amaza. Nubwo ubona bitoroshye, ariko humura, uri kumwe n'Imana. Ariko humura, Imana iri kumwe nawe.
Oh, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, Imana ihimbazwe, haleluya. Ngo dufite amakuba impande zose, ngo ariko ntidukuka imitima. Ngo turashobewe, ngo ariko ntitwihebye. Yewe urashobewe mama, urashobewe papa, urashobewe wa musore, urashobewe wa mukobwa we, ariko ntabwo ibyo byagukubita hasi, ntabwo ibyo byatuma wongera ntabwo byatuma uvuga ngo Imana yawe iri he? Imana iri kumwe nawe, Imana iri mu buzima bwawe, Imana haleluya igiye gukomeza ibane nawe no mu buzima butoroshye, iri kumwe nawe. Mana, mu izina rya Yesu ndagushimiye ko uvuze ngo nubwo dufite amakuba impande zose, ngo ariko ngo ntidukuke imitima, uri kumwe natwe. Ndagushimiye ko uyu mumama uri kumwe nawe, ndagushimiye umusore ko uri kumwe we nawe, ndagushimiye ko uyu mukobwa uri kumwe nawe, mu izina rya Yesu Kristo, amen.